Niba amwe mu baturage batuye mu majyaruguru y'u Rwanda ho mu karere ka Rulindo mu murenge wa Masoro mu kagari ka Kabuga mu mudugudu wa Nyakizu bakomeje gutabaza nyuma yaho uko bwije n'uko bukeye umubare w'abateka inzoga z'inkorano zizwi nka kanyanga bakomeje kugenda barushaho kwiyongera muri aka gace barabiteka barangiza bakabigemura bivuzeho uriya musirikare wahamaze n'igihe yadahari abasirikare abandi rero tubangamiwe nyine n'ibyo biyobyabwenge byo kuvuga ngo ese izo kanyanga ziratekerwa ahangaha nta misoro zitanga ahubwo bya bindi nagucishirizamo muri makeya byo kuvuga ngo wenda ngo barakanga imitekano ni imitekano y'indambi kuko n'ubundi ntibyena muri leta basorera abandi mu bateka noneho ibi biyobyabwenge wavuze ngo aho bateke hagerwa muri harindwi hari amazina yabuze harimo Kaduguri hakabamo undi muhungu wo kwa Rutaganira hakabamo undi muhungu nanone bamwita Twiri hakabamo undi muhungu nanone bita Noheri. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umwe mu bari mu nzego z'umutekano bivugwa yuko ari ukingira ikibaba aba bari imbetsi kugira ngo abashobore kuba bateka iyi kanyanga amazi adusubiza mu magambo yagira ati mwaramutse neza muraho aho nitwa Remi Ngabo Nziza nifuzaga kubavugisha ndi umunyamakuru wa televiziyo BTN. So hari bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Kabuga umudugudu wa Nyakizu bavuga yuko nimwe mushinzwe kuba mwakumira aba baturage bateka za kanyanga ariko bavuga ko kuri ubu ngubu mwitwaza icyo muri cyo mukajya kubakingira ikibabamo bakamafaranga niko byaba bimeze byo aba baturage babaye babivuze mukeka n'iki cyaba gitumye babashyira mu majwi agaruko biri ahubwo muri iyo minsi twigeze kujyayo usanga hari ahantu bari kuyinywera mu rutoki batubonye barirukanka nyuma yaho dukoraho operation dufatamo umwe bafashe babiri umwe afite kanyaga n'urumogi umwe aranafunzwe undi we baramufunze bongera baramufungura abo bari kuvuga ngo ubu nibyo dukwiye kubikumira ndetse izo bihugu twabishyigikira ni iki ukeka cyaba gitumye aba baturage bagaragaza yuko ubakingira ikibaba ndetse bakagaragaza ko ibi bikorwa bimaze n'igihe kirekire cyane rwose aho ngo aba bayiteka bagira icyo bagupfumbatiza na mudugudu ngo abizi ukabakingira ikibaba ni iki ukeka cyaba gitumye bagushyira mu majwi kuri ibyo byose nta kintu naba nkeka aho barabeshya twahise tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Rulindo ariyo Mukanyirigira Judith adutangariza ko ikibazo cy'abarimbetsi muri aka karere ari igisanzwe gusa agaragaza yuko nk'ubuyobozi batangiye kugerageza kugihashya kanyanga ziratekwa hirya no hino n'ikimenyimenyi turagenda tuzifata ariko ndagira mubwire ko ntabwo ari byo dushyigikiye kuko naho tumenye n'ibikorwa turwanya rero nk'uko ubibona nawe n'ibikorwa tugenda tubona ariko bitari byinshi kuko tujya tugerageje ingufu twashyizemo kugira ngo tubirwanye ntaruhu muri iyi minsi ahubwo byari bikigaragara ariko ntabwo nakubwira ngo ni ibikorwa byacitse burundu ariko iyo tumenye turabirwanya urumva icyo abaturage basabwa rero kugira ngo icyo tubasaba ni ukuduha amakuru tugafatanya nk'uko dusanzwe dufatanya n'ubundi kumenya ko nibaduha amakuru n'ubundi tuzafatanya n'inzego zitandukanye harimo abaturage harimo inzego z'umutekano tukabirwanya nk'uko bisanzwe. Ni mu gihe kuri ubu uko bwije n'uko bukeye muri uyu murenge wa Masoro bakomeje kugenda hagaragara urugomo ndetse n'abashakanye bakomeje kugenda barushaho gutandukana biturutse kuri izi nzoga z'inkorano za kanyanga. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda mu murenge wa Masoro. Ni icyifuzo cyatanzwe na Sibomana Jean Po uhagarariye Ibuka mu karere ka Gatsibo asaba ko kuri uru rwibutso rwa Kiziguro hakubakwa inzu y'umwihariko yazagifasha abahungabaniye ku rwibutso. Icyifuzo cya kabiri urabona hano hari urwibutso kugira ngo mwumvise umuhanzi atangiye kuririmba amajwi y'abantu bagendaga bahura n'ihungabana. Urwibutso rero twifuza ko haba n'umwanya cyangwa inzu yabugenewe yajya ifasha abantu bahura n'ihungabana ariko idakoreshwa ku munsi wo kwibuka gusa yajya ikoreshwa no mu yindi minsi gufasha abantu bahuye n'ibibazo by'ihungabana. Kimwe n'abandi baturage barokokiye muri uyu murenge bavuga ko iyi nzira mutse yubatswe kuri uru rwibutso yarushaho gukomeza kubafasha kuko iyo urebye abantu bahungabana baba bagomba kugira ahantu bakirirwa babisaba umutuzo bisaba rero ahantu h'umwihariko kugira ngo babashe kuba bakiriwe neza. Ni ukuvuga ngo rero haba muri uru rwibutso bashobora kugena icyumba bashobora kwakirirwamo niyo bashaka ahandi hantu nabwo mu bushobozi bw'akarere ndumva batayubura ubushobozi kugira ngo
abo bantu babashe gufatwa neza kuko biba bikenewe biba bisaba ngo bitabweho bikwiye. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutabera Nyirahabimana Sorine nk'umwe mu bagezwagaho ibi byifuzo avuga ko bamaze kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ndetse ngo basanga bari basanzwe babifite muri gahunda ko iyi nzu bidatinze igiye kuzubakwa. Byifujwe nasanze ari ibyarangirira muri kano karere ari nayo mpamvu nasabye umuyobozi w'akarere twari twicaranye hari gushaka ahantu inyubako abantu bazajya baganishwa igihe bagize ihungabana bagize ikibazo igihe turimo kwibuka hano icyo yavuze ko n'ubundi cyari gisanzwe kiri muri gahunda y'akarere ariko afata ingamba yo kubyihutisha ibisabwa rero Leta y'u Rwanda n'ubundi ni muri rwa rwego turimo dusanzwemo ni ukuvuga ngo ntacyo twaba dufite twabima kandi nta nibyo basabye byari birenze ibyo ibireba guverinoma ibireba akarere byose ni ibibazo byumvikana kandi twiyemeje gukoraho tukabizabishakira ibisubizo. Umubare w'abagira ihungabana by'umwihariko mu bihe byo kwibuka usanga ugenda ugabanyuka ugereranyije na mbere ariko nanone abakigira ihungabana ugasanga mu kubafasha hifashishwa amashuri ndetse n'izindi nyubako zitandukanye akaba ariyo mpamvu basaba ko mu gihe haba habonetse inyubako y'umwihariko byaba ari byiza kurushaho. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Nakageze kitwa rya Nyirangombe gahurirwaho n'abaturage b'imidugudu itatu iherereye mu kagari ka Ruganda mu murenge wa Rwimbogo bavuga ko kazana amazi mabi cyakora ngo barihangana bakayanywa kuko bayavoma imyaka irenga 30 nayo kandi akaza ari make ku buryo bayarwanira udafite imbaraga gataha nta yacyuye. Sinamazi twebwe bora kwifitiye utuzi kuko muri iyo myaka yose namaze turatuzi nitwo tuvoma ayo mazi na amazi adutera inzoka ubu ngubu twarapfuye usibye ko twanze kuvaho azanabi yagatonye n'intambara zahabaye dore nk'ubu ngubu rero ukuntu nabaye kubera kurwanira mwitiyo ubunje nta mazi nzanye kugira ngo mudufashe ku iki kibazo cy'amazi abantu twarwaye inzoka nta amazi nibiziba urebye ikintu hari ahameze nawe ubwawe wagira impuwe ku bantu bahavoma amazi aya niyo banywa yo mu myonga nta amazi yitiyo ahaba kuva muri 90 kuva basogokuruza batwabasanga ahangaha mu uyu musozi ayo mazi niyo twanywaga. Ikibazo cy'amazi amazi twarayabuze kari agasoko kavomwaho n'abantu imidugudu ibiri ubwo kugira ngo umuntu abone amazi usanga ari ikibazo igurudu ryuzurira ku minota 50 ubwo rero ari abana bacu bakenera amazi abajya ku ishuri ugasanga abana nta amazi babonye yo gukoresha ari amatungo yacu yishwe n'inyota natwe abaturage twishwe n'inyota twaratatse twiyambaza inzego z'ubuyobozi dusaba ikibazo cy'amazi nta kintu badufashije. Icyifuzo cyabo nuko bahabwa amazi meza yo kunywa bakaruhuka amazi mabi nayo abatera indwara zirimo inzoka ndetse n'izindi ziterwa n'umwanda. Ubwo rero twasabaga ngo kugira ngo Leta natwe twigeho dusaba ubufasha ko natwe baduhereza amazi. Ikibazo cy'amazi banyakwariho mudufashije mukadukorera ubuvugizi ku mazi njyewe za musigiti tugenda tubona ya mazi hakurya iyi muri za gitambi hose tubona hari ya mazi mwadufashe kandi ikibazo cy'amazi yo turatwe tubona mu by'ukuri hari nk'imiyoboro ica mu mudugudu wacu ijya zabugara amapera iyo ngiyo ifite amazi tukibaza rero niba amazi kutugeraho bisaba iki mwadufashe. Ubwo rero tugiriwe ubuntu natwe mwatuvuganira nk'abandi. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Ndagijimana ruri mu Nyemanzi avuga ko hari ibigo bari kugirana amasezerano kugira ngo bakwirakwize amazi meza mu mirenge itandukanye aha naho muri Rwimbogo harimo. Ni mu butumwa bugufi yatwohereje ku murongo wa telefone. Yagize ati ku kibazo cy'amazi dufite umushinga duhuriyeho na WASAC n'undi duhuriyeho na UNICEF wo kongera amazi yoherezwaga mu murenge wa Rwimbogo abo baturage nabo barateganywa. Muri gahunda yo kwegereza abaturage amazi meza muri 500 akarere ka Rusizi kari ku kigero cya 89%, mu gihe gahunda ya Leta abaturage muri 2024 bazaba bagerwaho n'amazi meza 100%. Akiman Ernest, BTN TV, Irwimbogo mu karere ka Rusizi.
Mu karere ka Ruhango mu murenge wa Bweramana mu kagari ka Rubona hari umuturage witwa Mbanda Henry Ruberi wakatiwe n'urukiko igifungo cy'imyaka 15 kuri ubu akaba amaze imyaka 2 afungiye muri gereza ya Muhanga. Ifungwa ry'umuturage ryaje guteza urujijo muri aka gace. Abaturage batuye muri aka gace bakavuga ko ngibyaha Mbanda Henry Ruberi aregwa, bakavuga yuko ngiki cyaha atigeze agikora, ahubwo abaturage bakibaza impamvu y'abafunze bikabayobera. Mbanda Henry Ruberi ubu afungiye muri gereza ya Muhanga. Nyuma yo kumufata twaje kumva ko afite ikibazo afunzwe na dosiye yo gukora jenoside. Shingiye ku byo mbona n'abantu nagiye mbaza yemwe naho bavuga yisha abantu urubona nta muntu n'umwe ntigeze mbyumvana ahubwo abo bantu nibo babiri nibo babivuga ntabwo yigeze aca imbere y'urukiko gacaca rw'umurenge wa Rubona njyewe nari umusekereteri w'urwo rukiko ntabwo nigeze mubona n'iri na rimwe ntabwo ari ukuri kubera ko ntabyo yakoze nta n'ibyo no mu ikusanya makuru ntabwo dufite mu kagari kacu. Bamwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi batuye muri aka gace bavuga yuko ngo batunguwe no kubona dosiye ifungishije uyu mugabo, ngo batunguwe no kubona hariho amazina yabo ndetse n'amasinyatire yabo ariko bagahakana bavuga yuko ngo batigeze basinyira bemeza yuko uyu mugabo yaba yarakoze iki cyaha, bakibaza uwaba warabasinyiye mu mazina yabo maze bikabayobera. Ibyo bavuga yuko ngo iyi nyandiko yamufungishije ari inyandiko mpimbano. Impamvu ari akarengane inkiko gacaca zabaye hano twese twari duhari ndi n'umwe mu bacitse ku icumu inahangara Mbandahe na Ruberi hawigeze avugwa muri aka gace ko ari umuntu yigeze yica cyangwa yaragiye mu bitero, ahubwo ni amakimbirane yabo bifitaniye mu miryango kubera yuko Mbandahe n'abaturage benshi baramuzi nta jenoside yigeze. Aba baturage bahakana bivuye inyuma yuko uyu muturage witwa Mbandahe iki cyaha atigeze agikora, ahubwo bagakeka ko ifungwa rye ryatewe n'amakimbirane ngo ari mu muryango wabo bitewe n'uko ngo umwana abereye nyirarume ariwe bakeka ko ariwe wakoze inyandiko mpimbano maze ngo akaza gufungisha uyu mwene wabo. Aba baturage bifuza yuko ubutabera bwakora ubushishozi cyangwa se ngo bakagira muri aka gace bakabaza nimba koko iki cyaha uyu mugabo afungiye byaba ari ukuri, maze aba baturage bakabaha amakuru ubutabera ko inyandiko igaragara ko ari impimbano bigaragara, badufasha kumenya umuntu waba warakoze iyi nyandiko n'abantu baba baratanze aya makuru, kuko ababuranishije bo baravuga ko batigize abaca mu maso ngo baburane aburane bya gacaca, bakavuga ko na kashe atari yabo ni mu nyandiko no muri dosiye bikagaragara ko uwo yishe nta wurimo n'abo yice nta barimo n'abamushinza nta barimo. Twe nicyo twasabaga ubutabera kugira ngo budufashe keka yuko ibyake byibisha inyuma ari mu muryango mu bintu by'ibyo bintu by'amasambu by'imitungo y'iwabo n'ibyo ngibyo agiye numva bishobora kuba bibyishe aho nari akarengane akwiye kurenganurwa kubera ko nta jenoside yigeze akorera inaha ngaha kubera ko n'abaturage benshi baramuzi. Haba mu bushishozi bwo kumurenganura kuko ntacyo yagirizwa na kimwe, turasaba ko yarenganurwa kandi n'abariya abantu bagakurikirana. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone avuga n'umuvugizi w'inkiko mu Rwanda maze avuga yuko ngo aba baturage nibabagana bazagerageza kubafasha ku by'iki kibazo, uyu muturage akaba yafungurwa mu maguru mashya. Baza bakatureba bakatubwira tukaba tugakurikira icyo kibazo, ariko uko byumva bisa nk'aho ari ikibazo cyerekeranye n'amategeko atasobanukiwe agera n'uburenganzira. Aho ngaho haba hariho kureba umunyamategeko kugira ngo asuzume ikibazo amugire inama. Mbanda Henry Ruberi yakatiwe igifungo cy'imyaka 15 kuri ubu amaze imyaka igera kuri 2 muri gereza ya Muhanga.
Icyaha aregwa nuko ngo yakoze genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ariko mu gace akomokamo abaturage bakavuga ko nta muntu wigeze umurega iki cyaha aho basaba ubutabera kuba bwashishoza maze ngo uyu muturage akaba yarekurwa. Iyi ni BTN TV ngindi Mahoro Samsoni ahanini mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Bweramana ahazwi nk'irubona ndi mu ntara y'Amajyepfo.